abakunzi ba CNTV Rwanda nkuko mudukurikirana muzikunda aho muri hirya no hino ku isi ndetse abari mu gihugu cyacu mu burasirazuba mu burengerazuba mu majyepfo no majyaruguru y'u Rwanda turabashimiye kandi tubifuriza ibihe byiza turifuriza kugubwa neza ndetse no guhamukaronka mu byo mukora byose umunsi kundi ikitonero cy'uyu munsi kongiye guhurira ngaha kuri entreprise urwibutso ya Dr. Sina Gerard umuhanga mirimo kandi akaba rwiyemezamirimo washinze igikorwa kandi agashyiraho gahunda y'uko buri wa kane w'icyumweru habaho gahunda y'isengesho ni igikorwa kiba buri cyumweru aho abakristo ndetse n'abakozi abatuye hano hafi kuri Nyirangarama bahurira hamwe hari n'abaturuka hirya no hino bakaza mu isengesho kugira ngo barusheho guhuza imitima ibyo kandi byatanze umusaruro ugaragara aho abantu bunga ubumwe abantu bagakorera hamwe kugira ngo barusheho kugenda biteza imbere ubu rero igitondo cy'umunsi kandi turi kumwe n'umuyobozi watangije igikorwa umuryango remezo aho abantu bahurira hamwe bagasenga reka rero dukurikire ikiganiro yaduha igihe kigeze cyo kugira ngo nihangire imirimo nkora nabo mfatanije nabo nabo nabatekerereje ko ntacyo wakora utari kumwe n'Imana Tu Yesu Kristu nurukundo rw'Imana Data nubusabane kwiro mutagatifu bihorane namwe bavandimwe Kristu Yesu akuzwe muri iki gitondo gihire uzinduwe no gusingiza Imana dupfukamira nyagasani waturemye uko tuza kubyumva ku masomo matagatifu niwe Imana yacu duha ubuzima dutangiye tubiririmba ngo ubuzima twahawe uturinde kubupfusha ubusa muri iki gitambo cya misa buri wese yisabire tunasabirane usabire isi yacu n'u Rwanda rwacu na kiliziya yose kugira ngo ubu buzima Imana yaduhanganye ubwo kuyihesha ikuzo ubwo kudufasha gutera imbere tuyiyoboka aho kubupfusha ubusa mu bitaduhaye agaciro kwanga ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye nemere imbere y'Imana ishobora byose Mani shobara byose nitubabarire idukize ibyaha byacu maze zatugeze mu bugingo bw'iteka Bye.
Nyagasani Imana yacu turakwinginze girira urukundo rwawe rudahwema uragira umuryango wawe maze ubwo wiringiye ineza yawe yonyine uhora ukomejwe n'ubuvunyi bwawe tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategeka na bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimbura n'iteka. Isomo ryo mu gitabo cy'intangiriro. Uhoraho Imana aravuga ati si byiza ko umuntu aba wenyine ngiye kumugenera umufasha bakwiranye. Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere azizanira muntu ngo arebe uko muntu azita amazina maze ikinyabuzima cyose kigire izina cyiswe nawe muntu yita amazina ibitungwa byose n'inyoni zose zo mu kirere n'inyamaswa zose zo mu ishyamba ariko muntu ntiyabonamo umufasha bakwiranye nuko Uhoraho Imana atera muntu gusinzira ibitotsi bikomeye arasinzira afata rumwe mu mbavu ze maze asubiranya umubiri urwo rubavu Uhoraho Imana avanye mu mugabo akoramo umugore umugore amushyira umugabo umugabo ariyamira avuga ati noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye uyu azitwa umugore kuko umugabo ari havuye nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we bakaba umubiri umwe bombi bari bambaye ubusa ari umugabo ari n'umugore we ariko ntibyari bibateye isoni iryo ni ijambo ry'Imana. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho agakurikira inzira ze uzatungwa n'ibivuye mu maboko yawe uzahirwe kandi byose bizagutunganire. Uko uhabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho uzagirira amahirwe muri Yerusalemu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu ajya mu gihugu cya Tiri. Nuko yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya ariko ntiyashobora kuhaguma bitamenyekanye. Ako kanya umugore wari ufite umwana w'umukobwa wahanzweho na roho mbi yumvise bamuvuga araza amupfukama imbere. Uwo mugore yari umunyamahanga kavukire
kifenisiya ho muri Siriya nuko amusaba kwirukana iyo roho mbi yari mu mukobwa we. Yesu aramubwira ati reka abana babanze barye bahage, kuko bidakwiye gufata umugati w'abana ngo bawujugunyire ibibwana. Umugore arasubiza ati ni koko nyagasani, ariko n'ibibwana biryo tuvungukira abana bataye munsi y'ameza. Aramubwira rero ati ngiriye iryo jambo uvuze, ngaho genda, roho mbi ivuye mu mukobwa wawe. Uwo mugore arataha asanga umwana arambaraye ku buriri, kuko roho mbi yari yamuvuyemo. Iyo ni Evanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Muri iyi minsi umubyeyi wacu Kiliziya iri kudufasha kuzirikana igitabo cy'intangiriro kitubwira inkomoko cyangwa se irimwa ry'ibintu byose, kuva ku binini bishoboka umuntu azi cyangwa atazi, kugeza no ku duto cyane bishoboka umuntu azi cyangwa atazi, ariko kubera iterambere umuntu agenda amenya buhoro buhoro. Ni amateka maremare amenshi yabayeho umuntu adahari, ariko kubw'ubuhanga n'ubwenge Imana yamuhaye agenda ahishurirwa uko byagenze, uko byarimwe. Roho w'Imana utuye mu mahanga benshi yagiye abahishurira iby'iremwa ry'isi. Hari bamwe babishyize mu minsi itandatu Imana igenda ikora, ukabona ari umukozi wa buri munsi, igenda ishyiraho byinshi kandi byiza, maze ku munsi wa gatandatu igasoza irema umuntu mu misusire ye, ikabarema ari umugabo n'umugore, bakaremerwa icyarimwe. Uyu munsi twumvise ijambo ry'Imana ryo mu ntangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 18 kugeza ku 25, aho batwereka ko Imana isa nk'aho itabikoze muri iyo minsi itandatu, ahubwo yaba yarabikoreye icyarimwe, ikabumba mu gitaka inyamaswa zose ikazizanira muntu ngo azite amazina. Erega muntu nawe yari yabumbwe muri icyo gitaka, maze agahuhwamo umwuka w'ubugingo w'Uhoraho kugira ngo abeho. Ibyo ni byo twazirikanaga ejo. Twibuke rero inshingano nini Imana yaduhaye yo kumenya ibyaremwe byose, kubyitaho, kubirinda, kubibyaza umusaruro kugira ngo bidutunge, kandi tunabiyoborana ubutungane ku wabiremye ari wo mubyeyi wacu Imana Data. Tuzirikane uru ruhare rwo kumenya ibyo byose, kubyita amazina no kubimenya no kubitandukanya kugira ngo tutabivanga. Niba ari inyamaswa, iyi ni inka, iyi ni indogobe, iyi ni ifarasi, ingurube, ihene, turazizi, sibyo? Ntitwazihaye amazina buriya. Umenya niyaza ari nshya tutari dusanzwe tuyizi mu Rwanda rwacu twayizi, kuko ikintu cyose kigaragazwa n'izina ryacyo. Niyo mpamvu n'abantu usanga buri wese afite amazina ye, kugira ngo wowe udakora neza bakakwitiranya na wa wundi wo
urundi ruhande nawe wakoze neza cyangwa se ugikora nabi gusa rige duhuza amazina ariko basanga mu maso ntihahuye indeshyo ntihuye aho duturuka ntihahuye ibyo ari byo byose uvuga Jean Claude bahana kuri Nyirangabo Jean Claude aho yego kugaseka isigara ariko iby'amazina bidutandukanya ni ukugirango nyine tutivanga mu mibereho cyangwa se n'ibindi biduhuje tukaba twakwitiranwa ntitugire umurongo uhamye w'ubuzima ahubwo twari dukwiye gushyira hamwe tukamenya ko twese turi abana umubyeyi umwe watoranyije urukundo udufitiye impuhwe iteka ryose usaba ngo dukore neza no kwibuka rero uyu muhamagaro umuntu afite wo kwita ku byaremwe byose tutabigirira nabi kuko iyo bigiriye nabi ya nabi nayo iragaruka ikagusanga turabizi iyo twatemye ibiti iyo twishe amatungo inyamaswa zo mu gasozi cyangwa mu rugo iyo twangije ibidukikije muri rusange ubona ko ingaruka ziraza ni ngombwa rero kubyitaho ariko tukamenya ko icya mbere ari ukwita kuri ya roho yacu yaremawe mu misusire y'imana kandi kabirimo umwuka w'imana uyu munsi rero twumvise iremwa ry'umugore noneho ritabaye mu gihe kimwe n'iremwa ry'umugabo wa muntu ngo mu gihe yari ariho aha amazina ibyaremwe byose akabona bishimanye ajya bayene nabo bayene kazi tugende yewe mbaye ingurube ingurube kazi tugiye kabona bishimanye we rero ngo yabuze umufasha bakwiranye babana niko kubabara umuntu akenera undi kubaho ni ukubana ntawe ubaho ari nyamwigendaho ushatse kubikora wenyine birakunanirwa hasi yakeneye uwo masangira akabisina gahiye arababara maze imana nayo ntiyakwemera akaguma mu kababaro niko kubona ati si byiza ko umugabo aba wenyine reka tumushakire umufasha bakwiranye nuko mbwira gusinziriza ifata rumwe mu mbavu ze maze irahasubiranya isubiranya umubiri nuko muri urwo rubavu ikoramo umugore imushyira umugabo mu by'ukuri umwanditsi wa bibiliya ni n'umuntu uzi abasiyansi ngira ngo bagiye muri biyoloji hari benshi bakunze kubyemeza ngo ni umugabo haburamo urubavu tugera ku imiterere y'umugabo kuri sikelete n'umugore bakunda kuvuga ngo si kimwe ariko ubundi iyo bakoresheje ibyuma basanga ari kimwe ni kimwe pe tumeze kimwe duteye kimwe gusa ku mugore ukabona izo mbavu za nyuma ngo zigaragara neza ariko ku mugabo ntizigaragare neza uwa kera rero utari ufite ibyo byuma reberamo avuga ko rubuzemo habuzemo urubavu rwa nyuma rwose nta rurimo ni rwa rundi rwakozwemo umugore icyangombwa si ukugira ngo amasiyanse atwinjize muri uko kwemera rimwe na rimwe usanga kuyoba inzira y'imana ahubwo ni ukudufasha kugira ngo tuyoboke imana tumenye ko ya yindi yaturemye mu misusire yayo ikaturema turi abagabo n'abagore yaturemye kugira ngo dufashanye twuzuzanye tumenye ko dufite inkomoko imwe kuko niba umugabo avuye mu mugore umugore avuye mu mugabo umugabo nawe akaba yarabumbye mu gitaka icyondo imana yabumbye agashyiramo umwuka wayo nuko n'umugore nawe ari icyondo ari igihe bikururana si ukutera amahane gusa ngo mbere yikoze njyewe si ndi icyondo imana ntiyambumbye ahubwo yambwiye umubiri wari wamaze kuba muzima ari siyanse rero ikuyobora cyane cyane kuri uyu muhanga wa bibiliya wari waramaze kubona ko mu mugabo harimo umwavu rwuze rukaba rwarakozwemo umugore
areni yibibiliya ijambo ry'Imana ridufasha kuzirikana inkomoko ya twese ndetse n'ibya byose no kugira ngo tuyoboke Imana n'umutima wacu wose kwicishe bugufi imbere yayo kuko ari yaturemye kandi ubuzima bwacu ari yo soko yabo tubuyiharire tuyikorere tuyihe icyubahiro tubane mu mahoro no mu neza no mu bumwe dore yuko ngo icyaha kitarabaho aba bose bari babanye kandi nta wishisha undi twambaye bose urasana umeze urekana bose bari bishima bari mu byishimo bya mbere byo kucyakira birashoboka ko rero muri iyi si yacu twaranduramo ibyaha reke kumera nka ba bandi tubanga icyaha nicyo kiyoboye isi kuko inabi yuzuye ahantu hose ahubwo tuganjishe ineza aho turi hose uhereye mu gico uhereye gukora iwanyu abo mukora n'ibyo wiga n'ibindi byose ukagerageza gukora neza nibwo uzasanga ineza yaganjije ikibi ikibi rero nicyo kiza n'uburwayi kikazana roho mbi ikatubuza amahoro ikatubuza ubuzima mu ivanjiri twumvise umugore wari ufite umukobwa we wahanze uho na roho mbi maze yagera aho Yezu ari akamutakambira ati munkirize Yezu aravuze ati reka abana babanze bahage kuko bidakwiye gufata umugati w'abana ngo ujugunyirwe ibigango wajya ngo Yezu ari gutukana ariko ni imvugo ishushanyije abagenerwamurage ba mbere abo Yezu yatumweho abo Yezu yatumaga intumwa yaravuga ati mujye mu ntama za Isiraheli zazimye za Isiraheli ntimujye ahandi mubanze muhaze abagenerwamurage ba Isiraheli abo ni bo bana ariko akagereranya abandi ati ni nk'ibibwana ariko nabyo ntibihejwe mu ngoma y'Imana kuko mu rugo tuba tubana niyo bije munsi y'ameza ntawe ubyirukana iyo uteye umugeri ngo yigireyo ubuyigiriye nabi ni kwa kundi ya nabi yayo ikugarukira gukora bivuze ikaba yakuruma sibyo ugomba kuyifata neza niyo mu rugo hanyuma kurya wenyine utayihaye si byiza nayo irasoza bityo ikaba yagira imyitwarire itameze neza ngombwa gusangira iby'Imana iduha byose Yezu rero atereka abana babanze bahabwa abagenerwamurage babanze bigishwe bakize bakizwe maze abandi bazaziraho umugore ati hoya n'ibibwana birya utuvungukira tugure abana bataye munsi y'ameza abana bakarya ariko ari tuvungukira turya ibibwana bikabero birarya twese tugakirira icyarimwe Yezu yumva uyu mugore afite ukwemera kunini kwenshi kandi aragutsinze nubwo Yezu atekezaga ati hari abana bagomba kurya ibibwana bikajya nyuma ariko umugore amweretse ko hari igihe bibera rimwe mukaba mwadeheje ariko n'umunsi bari kurya gusangira Yezu ati ngiriye iryo jambo uvuze ngaho genda roho mbi ivuye mu mukobwa wawe umugore ageze mu rugo asanga koko umwana we yakize ese twibuka gushyira abarwayi bacu Yezu Kristo twibuka kumusaba ngo adukize ikibi kuko muri Dawidi mu ijoro tuvuga ati ntuzitare mu bitwo byawe ngo turinde ikibi cyangwa udukize icyago bavandimwe rero mu isengesho niho dukirira niho abacu bakirira uyu munsi ni byiza ko bivuze ko hari abasabye misa yo gusabira umuntu urwaye tubikorane umutima no kwemera kugira ngo umurwayi wacu yorohirwe kandi akire hanyuma tuzirikane Yezu Kristu uri rwagati yacu badukize atugaruremo amahoro cyane cyane ya yandi asakaza ngo mubyaremwe byose mu gihe hari hari yatanga natwe ntaduce mu myanya y'intoki mu muhate ubwira tugaragaza mu kwemera kwacu kwa buri munsi mu kwiyubaka kwa buri munsi tubikorane mu mutima wirinda icyaha kandi uzira icyaha utagirira n'aba bandi
ahubwo bikora n'umutima uyobotse Yesu usanga ubutungane bw'imisi yose. Aho niho hari umukiro wacu, aho niho tuzabasha kumenya ibindi dusangiye isoko ku Mana Data, maze tukabumbirwa hamwe muri Yesu Kristo udukiza kandi ducungura. Tubisabirane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ko umugati na divayi bijya biramira imbaraga nke zacu, turakwinginze nibitubere n'isakramento ry'ubugingo bw'iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Imitima yanyu niyugukira iby'ijuru. Dushimire Nyagasani Imana yacu. Birakwiye kandi kuri nyirubutagatifu nyagasani kaba n'isoko y'ubutungane bwose. None rero muzeyi wacu, turagusaba gusakaze roho wawe kuri aya maturo maze yatagatifuze, kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu. Igihe yari agiye kugabizwa babare n'upfu ku bushake bwe, afashe umugati arashimira arawumanyura, nuko ahereza abigishwa be avuga ati: nimwakire maze